Mbere yo twakeneraga gutunga nimero za WhatsApp ebyiri byadusabaga gushyiramo WhatsApp Messenger na WhatsApp Business cyangwa se WhatsApp Messenger na GB n'izindi zitandukanye. Ubu rero kuri WhatsApp yawe ushobora gukoresha nimero ebyiri muri WhatsApp imwe. Ubigenza ute? Uza kuri WhatsApp, wamara kuza kuri WhatsApp ukaza hano hejuru hari uturongo dutatu, ukajya muri setting, warangiza hano kuri account yawe imbere y'izina ryawe urabona hari akantu kariho, uzagakandaho. Numara kugakandaho uzabona hano hantu handitse ngo add account. Tegereza bifunguke ujye kuri Agri and Continue, ubundi ushyiremo nimero yawe. Nta gushyiramo nimero yawe, ukore kuri Next. Kubera ko nimero yanjye nayikoreshaga kuri WhatsApp Business, ubwo ndakanda hariya komeza nkore kuri switch. Ubundi nshyiremo verify code. Njye kuri restore nkore backup za message nari mfite. Ubundi njya kuri next. Urero no kuvuga ngo hagezemo nimero ebyiri kuri WhatsApp yanjye. Nujya ushaka kuva muri WhatsApp rero imwe ujya mu yindi, uzajya uza hano hejuru, numara kwaza ujya hano handitse switch accounts, ujye mu yindi. Ushaka gusubira ahandi nabwo usubireyo, nanone ukore kuri switch accounts. Ubwo rero uramutse utabona iyi opusiyo yo gukoresha nimero ebyiri kuri WhatsApp, wakapudetinga WhatsApp yawe ubundi ukareba niba nawe iyi opusiyo ushobora kuba wayibona kuri WhatsApp yawe. Ubu rero nibwo buryo wakoresha nimero ebyiri muri WhatsApp imwe udakeneye ngo ushyiremo application ebyiri za WhatsApp. Bye.